Babuze amaturo y'itorero muri Jenoside, barahunga. Bagarutse barongera basanga cya gikombe, kuko inote ntacyo ziba, nakurikiranye ntacyo biba. Barongera bafata cya gikombe bakijyana mu itorero, basigira amaturo. Yari umubitsi hano kuri Shell. Nitwa Jeanne Uwineza, ndi umupasiteri mu itorero Rwanda Legacy of Hope rikorera hariya i Karama, Norvège. Uzamutse hariya hejuru ya Ruriba kuri Nyabarongo, naho dukorera umurimo w'Imana. Ntuye mu Ntara y'Amajyepfo, mu Karere ka Kamonyi, aho bita Irunda. Ndi kumwe n'umudiyakoni ku mudugudu twazanye, Murangwa Iriya Nathalie. Nawe kenshi ngira umugenzi iyo natumiwe n'itorero kujya mu itorero ahantu runaka, uko byagenda uko ariko kose njyana n'umukozi w'Imana dukorana umurimo ku itorero. Bimbera inkomezi n'igitsi ku mutima cyane iyo turi kumwe. Aba ari bunkosore akagira ati: "Byagenze uku." Burya niyo twicaye mu bantu tubona n'ibindi, kandi nawe aba yaje kwiga no kurushaho kumenya. Nahoze mwongorera, ndamubwira: "Witegereze rero, urebe, ugira ibyo ukopera." Nk'umudiyakoni mukuru agira ijambo, bamwumva cyane, binezeza cyane. Rero iyo tugiye ahandi aba ari umunezero. Ndishimye, mushumba wanyu hano yarantumiye tutaziranye, ariko yanyumvise kuri radiyo y'Inkoramutima. Nkunda kuvuga ubutumwa, ariko uwo munsi nari naserutse gutanga ubuhamya no kubwira abantu ko kubana na Yesu ugomba kubana nawe mu byago no mu makuba, kandi ugakomeza ugahagarara. Ndi umukristo rero, nakirijwe mu itorero hano ku Kicukiro. Narahabaye guhera 85 kugeza 94. Jenoside niyo yadukuye kuri uyu musozi aha hirya. Uru rusengero ruri aha rwa ADEPR, uwo mudugudu ninjye wawubyaye. Kera witwaga umudugudu, cyari icyumba, kuko nari ntuye hepfo aha ngaha. Nabonye ni Sylvia, namubonye cyane, uyu wadusomeye ijambo ry'Imana. Twaraturanye hariya hepfo, ari umwana muto. Urumva jyewe nari umugore ukuze, ndi umubyeyi, ndubatse, mfite umutware n'abana batanu twabyaranye, tumaze kugira abuzukuru 9. Mu iteraniro rya mbere nabivuze, Karamu twari duturanye, namubonye mu iteraniro rya mbere, ndishima cyane ko nabivugaga ntibwira ko agihari. Murumva amateka yagiye yimura abantu mu buryo butangaje. Rero ndi umukristo, nabaye kuri uyu musozi. Uru rusengero rwari ahantu ukuntu hano ukuntu muri karitsiye, kurubona ku muhanda byanejeje, ni byiza, ni byiza cyane. Rero ngewe murabyumva, sinkiba muri ADEPR, maze imyaka 6, kandi navuyemo neza, nanditse nsezeye, kuko Imana yari impamagariye kujya gukora umurimo ahandi. Ijambo mfite uyu munsi riravuga ngo: "Ntukave muri bene so," kuko iyo uvuye muri bene so haba andi makuba. Ngewe rero nagiye mpamagawe n'Imana, nagize umugisha nakirwa n'uriya mubyeyi n'umutware we. Ubu ni umupfakazi, umutware we yaratashye, nawe yari umudiyakoni mukuru. Banyakiriye neza cyane ngeze kuri uwo mudugudu, kuko nagiye nta mugayo, nsezeye, mpita kwa sogokuru iwacu muri ADEPR, kuko umuhamagaro wari unjyanye ahandi hantu. Ngewe rero iyo Imana impamagaye ndagenda, nta mbaraga zindi zarwanya umuhamagaro w'Imana. Imana ishimwe rero ko ndi hano kandi nahabaye neza. Kuba mpagarutse nkasanga abantu twahabanye, twakoze umurimo w'Imana kuri uyu musozi, birashoboka mutarahatura cyangwa hari abari bahari, ku izina bari bamenyereye kunyita banyitaga Mama Rebeka. Rero nari umukristo aha kuri uyu mudugudu, ndumva ari hafi aha cyane kuri Shell, ntabwo ari kure kuri ADEPR. Hanyuma umushumba yabivuzeho mbere cyane gato, ariko ndumva nifuza kubahamiriza ko kuba muri Yesu nta gihombo kibamo. Kubana n'Imana ni ibintu bidasanzwe. Inshuro nyinshi tugira abantu bize, bafite ibintu byinshi bize by'iyobokamana n'ibindi, bagera ku rwego barenga iby'Imana, baravuga bati: "Nta nibaho." Ni uku guterana, hari abantu benshi babirwanya, ariko ndabahamiriza, mbabwiza ukuri ko imbaraga z'Imana zidukoreramo. Kwicara aha si ubuswa, kuza hano si ukubura ubwenge, ahubwo turi abahanga. Ni twebwe Imana itegereje ko tuzaseruka. Haleluya! Abo ukomeye, abo uworoheje, biramureba kuza kwicara uku ateze amatwi kumva icyo Imana ishaka kuvugana nawe. Abanga Imana ntibayisenge rero, abo bazapfa be kwibukwa, ariko twebwe abakunda Imana tukaza kwicara uku twicaye, ndababwije ukuri, iyi ni imbaraga y'Imana ikomeye, kandi hirya y'ibi muzabona ubwiza bw'Imana duhembewe guterana kwera. Haleluya! Ni ibintu abantu birengagiza, ariko Amosi yavuze ngo Imana izakoranyiriza hamwe abantu bose bakumbuye guterana kwera, ngo abo bahoze ari abayo. Haleluya! Hanyuma areza avuga ngo izabakira iririmba. Haleluya! Imana kuzatwakira iririmba, murumva atari byiza? Haleluya! Ikazakira abaririmbyi nayo iririmba, murumva atari byiza? Ibyo rero nibyo bituma imbaraga z'Imana zitwemeza cyane ko iri jambo ari ukuri kw'Imana. Mureke rero turyakire, turyumve, tunaryemere, tujye tuza tunishimye nk'abategereje kuzakirwa n'Imana ituririmbira. Amen. Imana ishimwe. Nabibabwiye rero, nazanye n'intashyo z'abakristo dusengana muri groupe ntoya muri Nibature. Mushumba yigeze kubikomozaho cyane. Ejo twari kumwe dusoza icyumweru, mbabwira ko tuzaba turi hano n'abandi bakristo bake, noneho n'umutware wanjye mu muryango. Abo bose bampaye intashyo, barambwira ngo nzabasuhuze. Nimwakire intashyo zabo. Njye mfite umugisha, uwo mutware twabanye kuri uyu musozi, n'ubu turacyari kumwe, Imana ishimwe. Hanyuma umushumba yabivuzeho, ariko umwe mu ba pasiteri barerwa ni Sylvia, yabinsabye ati: "Watubabariye ukabivugaho, nta kintu bitwaye." Ariko ngewe nabaye hano muri ADEPR, ndi umudiyakoni kera hano. Twebwe twasengeraga i Nyarugenge, hariya mu Gakinjiro niho habaga urusengero, n'i Gasave, Remera, Kanombe, Kicukiro, iyi Gikondo. Twajyaga mu Mujyi wa Kigali. Gikondo iravuka, tugumayo. Kimihurura iravuka, tugumayo. Ariko Gatenga ivutse, ivuka nyine hano tuhafite abakristo, tubona ni ukubagora, tujya mu Gatenga. Hanyuma mu Gatenga rero twavuyeyo tuza hano, aho niho jenoside yadukuye, turimuka, tuva muri iki gihugu, turahunga, turagenda tugera Kongo. Ngewe nari umubitsi w'amaturo hano kuri Shell. Urumva nari umudiyakoni mukuru nanjye, ubwo rero nari umubitsi w'amaturo. Hanyuma murabona jenoside yabaye ari ku cyumweru nijoro, Pasika yabaye, bucya ku wa mbere wa Pasika. Ni ukuvuga ngo abari congé, ubundi habagaho congé, nungira ngo biracyariho. Hanyuma ku wa kabiri, ari wo ku wa mbere, ubwo ku wa kabiri wa Pasika niwo munsi twagombaga kujyana amaturo kuri banki. Twaverisaga hariya kuri BK, ubwo itorero ubwo niryo ryajyaga kurotira. Twe rero twari tumeze nk'injiji, aba ariko mbyita. Muri iki gihe umukristo aratura amaturo, ugasanga aranayakurikirana, yakoze iki, yagiye he, nangahe bye. Reka shwi, twe twari tumeze nk'inyana zo mu biraro. Reka reka, wakoraga ibikureba ubundi ukigendera, ibindi ntumbaze uko byagendaga. Byaje kurangira rero jenoside isanze ayo maturo twayararanye mu nzu nk'abitegura kuzajya kuyaverisa ku wa kabiri, kuko ku wa mbere wari uwa mbere wa Pasika. Birangira igihugu kigenze uko byagenze. Iyo tubivuga abana batoya ntibaba babizi. Biba bibi kuri uyu musozi uburyo butangaje. Kandi ndashima Imana, kuri uyu musozi jyewe hari abantu naharokoreye, kubera ko iwacu hano hepfo twabaga ahantu hubatse niba ari banki y'Amasezerano. Iyo mpanyura mbona ngo hari Amasezerano ku mugabo witwaga Kamanzi, niwe twabaga mu nzu ye. Twahakoreraga iteraniro rya mu gitondo. Uko abantu bibwiraga rero, bakundaga guhungira ahantu abantu basengeraga, nuko bahungiye iwacu. Rero uko bahunze, nkabwira Imana nti: "Ndakwinginze, ntihazagire umuntu n'umwe upfa mu bantu bari aha." Bakirisito bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ni ukuri habaho ibyaha byo mu ntambara. Intambara yarashize, turabyihana, Imana irabitubabarira. Bakinjira bati: "Mama Rebeka, aha harimo abantu." Ni ukuri sinagambanira igihugu. Uko ngana uku, uko munsi nubaha Imana, murabona nagambanira igihugu? Kandi ubwo bene ubwite bari mu nzu baranumva. Reka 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 reka. Bati: "Nibyo, mama Rebeka ni umurokore, ntashobora kugambanira igihugu abika inyenzi." Ubwo bari mu nzu barumva, bakagenda. Ngira ingorane rero, nicyo gitangaza numva nifuza kuvuga. Haza umuntu bareba. Ubwo barazaga bwacya bakanyanyagira, abandi bakajya sereza, abandi bakajya hepfo mu gishanga. Haza umugabo rero bamureba. Ntitwabimenya ko bamubonye. Baravuga ati: "Kwa Tadeyo." Mutware wanjye yitwa Tadeyo. Igihe babereye uyu munsi bapfane na ziriya nyenzi, twe rero ntitukamenye ko bamubonye. Araza n'umwana, turasasa nk'uko bisanzwe, bararyama. Ya Mana dukorera, yewe ikintu kinyemeza imbaraga z'Imana, bene data, Imana iriho. Uwo mugabo yari umuntu udakijijwe rwose, watuye kuri uyu musozi, nta habari, nta bya Yesu. Yari no mu baturwanya kuri uyu musozi bikomeye bikomeye. Uyu musozi uriho abantu baturwanya, ariko twihagararaho, duhagarara mu Mana. Ndashima Yesu ko muhari. Urumva iyo baturwanya tukagenda, ntabwo muba mwaraje ngo muhadusange. Noneho nijoro, ngo bigere nijoro, baraza bati: "Tugende butaracya." Twarabimenye ko hararaye abantu, bakagenda mu gitondo, kandi koko niko byagenda. Uwo rero baza mu gicuku, nkuyeho rido ndababona, nsubira mu nzu, mbwira umutware, ntumva rero ibintu byakomeye uyu munsi, turapfa. Ambara, ambara neza, umere neza. Buriya rero umuntu apfa mbere yo gupfa. Ubwo mu yandi magambo tugiye gupfa. Urabizi, Sendanyoye ari hano mu nzu, yitwaga Sendanyoye n'umugore Rufonsine. Sendanyoye ari mu nzu. Noneho turireguza iki? Ikigaragara baje ku isaha idasanzwe, bamubonye. Kandi koko twumvaga abantu bajujwe. Naho wa mugabo Imana yamusanze, ngo nijoro akajya abona umuntu uhagaze, ngo akamubwira ngo: "Iri joro urapfa," ngo: "Iri joro urapfa." Yakanguka akabona nta muntu. Uwo muntu ngo amuhagazeho bwa kabiri, avuga ati: "Ariko ubundi nasohotse nkigendera." Nuko yanyonyombye, arakingura, aragenda, dusiga mu nzu idakinze, ntitwamenye ibyo ari byo. Burya harinda Imana, nawe wazana abazamu n'imbwa, ariko harinda Imana. Aragenda tutabizi. Bo rero baturutse kuri salon. Ubwo rero twebwe barajya mu cyumba, batera hejuru, bakubita hasi, bajya mu cyumba cy'uburiri, umutware batera hejuru. Byaje kuza kurangira nyine baragenda. Turavuga tuti: "Rero wowe ngwino batwikire muri salon, abana bacu nibaza basange twapfiriye ahagaragara." Twitegura rero nk'abantu bagiye gupfa, ahubwo tubona abantu bagarutse bamwaye, natwe tuyoberwa ibyo ari byo. Umva mama rebe, ngo batubwiye ngo hano hari inyenzi mubitse, ngo none ngo turazibuze, ngo ubwo rero ngo mutubabarire. Reka reka, ariko ubwo ariko nkavuga niba yagiye munsi y'igitanda ntibamo. Reka reka, ariko sinabarahiye ko ntagambanira igihugu? Uko ngana uko n'imyaka yanjye, murabona natinyuka kugambanira igihugu? Ariko ubwo bikancanga. Ni ngaho Imana ishimwe, ntiburi yarihishe ntibamubonye. Kumva umugabo yagiye kera, yumvise ijwi ry'Imana. Ntawe Imana itahamagara yabishatse ikamukiza urupfu. Haleluya! Tuguma aho rero tutazi ibyo ari byo. Baragenda babibwira abashefu babo, baravuga bati: "Dukoze ibintu bidakorwa kwa mama Rebeka." Mbese muri make ubona ko bahuye n'ikibazo, kuko umutware bamusanze mu buriri, batera hejuru bamukuramo, bati: "Twagiye no mu buriri aho baryama." Avuga ati: "Mukoze ishyano." Baragaruka rero, baza kudusaba imbabazi ku manywa, baravuga bati: "Mu by'ukuri abantu batubwiye ko babonye umuntu yinjira iwanyu, ariko ubwo natwe ntituzi uko byagenze." Turavuga tuti: "Nta kibazo rwose, twababwiye ko tutagambanira igihugu mu by'ukuri." Ariko biza kurangira nyine natwe tuyobewe ibyo ari byo. Tuti: "Turabababariye, niko bigenda, kandi muba muri mu kazi, akazi ni akazi, muba muri mu kazi." Ariko biratuyobera ibya wa mugabo. Ngo bigere nimugoroba rero, wa mugabo aragaruka. Niko ye, byakugendekeye bite? Nibwo adutekere ati: "Ya mana yanyu," ati, "ngira ngo ni ya mana yanyu," ati: "Naryamye," ati, "mbona umugabo ampagaze hejuru," ati, akambwira ngo: 'Wa mugabo we, ngo iri joro urapfa.' Ati: 'Nkangutse ndamubura.' Ati: 'Nongeye nirambitse,' ati, 'mbona umugabo ampagaze hejuru,' ati, 'akajya agira gutya ku ijosi,' ati: 'Wa mugabo we,' ati, 'iri joro urapfa.' Ati: 'Ngira ubwoba, ndavuga ngo ariko ubundi nasohotse nkigendera ko wasanga nguko ukuntu byarangiye.' Aravuga ati: 'Ariko sinongera kurara aha, ndagiye.' Dusigarana umwana we rero. Imana iradufasha, turamuhungana, tumujyana i Kongo, turamugarukana, tugaruka amahoro hadapfuyemo n'umwe. Ibyo ndabishimira Imana, izina ry'Imana yacu nirihimbazwe. Ayo mateka rero twayagiye kuri uyu musozi, kandi turashima Imana. Hari ibintu bimwe abantu badakwiriye no kwitaho cyane. Si ngombwa ngo twitwe abarinzi, si ngombwa ngo twitwe ngo twakoze ibi, si ngombwa ngo gacaca yaraje. Noneho mpura n'umuntu Nyabugogo ngo: "Ye, ngo sha, ngo muracyabaho, ngo muri gacaca ku Gasharu, ngo bavuga ko mwapfuye mwese mutakiriho." Nimujye mukomeza muvuge ko tutakiriho. Waza guhagarara nk'umuntu w'umukristo, ubwo mubikomeze gutyo ko banditse ko tutakiriho. Si njye wahera, abantu benshi bazi ko tutakiriho, ariko turiho twese, turi bazima na Yesu. Aleluya! Ibyo mbishimiye Imana. Kwari ukugira ngo nse nuvuga gato amateka abana bacu bajya batubwira ngo baba bashaka kuyumva. Twayabayemo kandi tuyatambukamo neza neza neza. Imana ibyo ngibyo irabikora. Utarabitambutsemo neza rero, uwo munsi tuzahagarara tumushinje. Kubera iki uri umukristo? Kubera iki bitemeye? N'uyu munsi dufite abantu benshi benshi avuga ati: "Oya, ngewe naka ntitwasengana, twagiye aratwirukana, byagenze." Oya, hagarara neza mu Mana, kandi Yesu naza azabiduhembera. Si ngombwa kujya ku bitangazamakuru, si ngombwa ko bivugwa, oya, hagarara neza. Ariko mu gihe gikwiriye nk'iki, kuko umwuka yabizanye, numva nabivuga. Twahunganye rero ayo maturo, twarayabanye. Mbwira umutware nti: "Dore jenoside, iyi ntambara irakomeje." Ubwo izina jenoside ryaje nyuma. Dushobora guhungana aya maturo akazadushyira mu kaga, tukayarya tutarabigenewe, akatwica urupfu rubi. Twebwe ntituri mu barya amaturo, afite abo yagenewe kurya, none ntitubareba. Reka tuyasige mu nzu, nihagira n'uyatwara azayatwara atazi ibyo ari byo. Imana itugira inama muri ubwo buryo, tuyavunjishamo inote, tuyahindura ibiceri, tuyashyira mu gikombe, tuyasiga mu nzu, turigendera. I Kongo twamazeyo imyaka 2. Twagiye 94, twagarutse 96 mu kwezi kwa 10. Abagiye muri iyo nzu rero, urumva twarakodeshaga, urumva yagumyemo, ntibarebyeyo. Ariko mu kugaruka agatima gakubitaho, umutwaro araza asaba nyir'inzu twakodeshaga, baragenda bajya mu nzu. Uko ya maturo twakayabitse n'agapapuro kari kanditseho. Ndashima Imana ko umutware yaraje ambwira ati: "Rero ubyuke mu gitondo ujye kuverisa amaturo, dore ejo ni ku cyumweru." Ati: "Ubwo mbega iki nicyo cyumweru cyacu cya mbere, ujyana amaturo y'abandi, ubwo urayaverisa ku rusengero, ntiwirirwa ujya kuri beka." Ntawamenye ibya banki n'ibindi, urumva twari duhungutse. Naje aha rero, ngira umugisha, asanga hariyo umudiyakoni umwe witwa Diriyani Gapira, twafatanije kwandika, twafatanyaga kwandika no gusinya kuri ayo maturo. Ndashima Imana, kandi twagarutse inote zarateshejwe. agaciro, ariko ibiceri bigikora. Murabyibuka, bari bahari icyo gihe ibiceri bigikora. Tugaruka rero muri icyo cyumweru ibiceri byari bigikora, bihabwa agaciro, nta kimana yahombye. Aleluya! Mana ni umuhanga, izi ubwenge. Nawe ntugire ubwoba, ibyawe birimo, izabigenza neza. Ndashima Imana rero. Nuko Imana nyine yankuye muri uyu mujyi, injyana mu cyaro, mbabaye cyane, umubabaro ukomeye. Mbaza Imana ni niki gituma wemeye kongera mu buzima sinari narigeze menya guhinga uko bahinga mu cyaro. Ndavuga ni niki gituma? Imana iti: "Genda hariya, niho ngutumye, genda ujye kwiga guhinga." Nuko mfata isuka. Yemwe mwa bakobwa mwe, byari ibintu biteye ubwoba. Nuko mfata isuka ndahinga, bigoye, bigoye, bigoye. Nuko hirya y'ibyo nyine biremera, naramenyereye ibisuka, narayimenyereye. Ubwo mvuga ubutumwa, narangiza nkajya guhinga, nkajya guhinga, nahingura nkajya kuvuga ubutumwa. Ubwo nuko Imana ikibyemeye. Nguko ukuntu mbishoreye hamwe n'ibyo ngibyo umushumba yanyumvije ndimo ntanga ubuhamya, ukuntu nagize ingorane rero muri ayo makuba yose, nkarwaza umugabo. Yararwaye rero kuva 2002, kuva 2002 kugeza uno munsi. Twaragerageje, twaravuze, twatanze ibintu, twatanze n'ibindi. Nta muganga w'umuhanga uba muri iki gihugu utaramuvuye. Ko umunota wanyu ibintu biranga, tubiharira Imana. Ubu turayitegereje ntizamukiza. Ariko ibyo byose, impamvu nabivugaga, ntabwo byambujije gukora umurimo w'Imana. Umuhamagaro ni ikintu gitangaje. N'uyu munsi rero turacyakomeje kubaha Imana kandi turacyayikorera. Ndetse ubu ndashima ko mbona ari aho, ubona yarazutse mu yandi magambo, nubwo atarakira, ariko ubona none hari umuntu ujya mu bantu, uvuga, ukora, ugenda rwose. Ibyo ndabishimira Imana cyane imbere y'iri teraniro. Dukomeze rero. Nabwiye abantu ni mu iteraniro rya mbere uvuga uziga kubera iminota yo kubisa irya kabiri. Ni ako kantu rero uwacu yambwiye tukavuge, nuko byagenze. Ibyo ndabishimira Imana cyane. Hanyuma ibindi ni ubundi tuzaganira. Twasomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, ibice 38, inkuru z'umugabo witwa Yuda, uburyo ngo yavuye muri bene se akagenda akajya gutura ahandi. Kuva muri bene so ni ijambo rirerire ndambura, ariko nawe urahita ubyumva. Baba bamuvukana ku mubiri, baba bamuvukana mu mwuka, kubavamo nta mpamvu igaragara bikurura ibintu bigoye. Ahantu yagiye gutura rero, ngo atura mu Banyakanani, kandi murabizi ko abene Yakobo mu Baheburayo ni ibintu bitari byemewe gushyingirana nabo, gusangira nabo, gushakana. We ngo aragenda, ava muri bene se, ajya guturana nabo. Muri kwa guturana nabo, twasomye ngo ashaka umukobwa wa Shuwa. Babyarana abana. Twabonye abahungu batatu: Amunoni na Eri na Shera. Shera niwe muto, Eri niwe wa mbere, Amunoni wa kabiri, noneho uyu muto yitwa Shera. Ngo bamaze gukura, uyu mukuru Eri amusabira umugeni witwa Tamari, aramumushyingira. Ijambo ryatubwiye ngo ariko kuko yari umunyangeso mbi, ngo Imana iramwica. Hari ingeso mbi tugira zitagaragara, mu by'ukuri zitagaragara, ingeso mbi umuntu akaba arazihariye. Twebwe turakuze, turi mu ngo, ariko nabonye abageni hano, numva bimfashije cyane. Urarambagizwa n'umuhungu n'umukobwa, ukabona ni byiza, murakabonye agatendo bakoze, uriya bamuhaye ururabyo, uyu ntibarumuhaye. Ntabwo bishatse kuvuga ko atari mwiza cyangwa we bataberanye, ahubwo ni ukuri afite inshuti ye hirya yamukoreye agashyi. Urimo urabyumva ibyo bintu? Ibi ntibisha izi ngo n'ubundi ni ingo ebyiri tubonye zizagenda zikabana, ariko uko zizabana uko ariko kose, twababonye ni bane muri babiri, ni imiryango ibiri, sibyo? Ngo baramushyingiye, umugabo aragenda aba umunyangeso mbi. Iyo bavuze gushyingirwa, aba ari ugushyingirwa kwera. Ngo aba umunyangeso mbi, ise ntiyabyitaho, nyina ntiyabyitaho, umugore nawe araruca ararumira. Ubu dufite abantu benshi adashobora gutinyuka kuvuga ingeso z'umugabo, ati: "Banseka," ati mbese hari n'ukuntu njya kujya gushyingirwa. Nanjye rero narashyingiwe. Ubu mundeba, njye nashyingiwe umugabo ubenzwe n'umukobwa ku munota wa nyuma, bari bubarange bwa nyuma. Umukobwa aca inyuma abwira pasiteri ati: "Jye ubukwe ntibukibaye." Nimurebe ubukwe buri cyumweru, imyiteguro ahantu ibigeze, murimo murahumva. Imiryango irahaguruka irahagarara ati: "Wa mupfu we, uriya mugabo babenga bambwira n'amakosa ye n'ibyaha bye, wowe umwemeye ute?" Ariko si ubu nagira nteko ntari mbizi, kandi mu itorero ko tutemererwa kubenga umuntu nta mpamvu ufite ifatika, mbigenze nte? Inama ziraterana, ariko navuga nti: "Jyewe narasenze, mfite ibimenyetso by'uko uyu mugabo tuzabana, reka mwemere ntitaye ku by'imiryango ivuga." Birangira ku munota wa nyuma abantu maho wari marene araza, aravuga, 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 ambwira n'icyo bamubengera nacyo ndacyumva, ariko nkirebye mbona nta bimenyetso bifatika. Twaragiye turabana rero, ko nari mfite ikimenyetso nasabye Imana, icyo nkivuga cyane mu rubyiruko iyo nageze mu rubyiruko. Turabana rero, batungurwa nuko tubanye neza. Reba nawe, umugabo tumaranye imyaka igera muri 40, mwumva atari myinshi? Hey, nkihangana, nkibuka ibyo twaraye. Ubwo se ugira ngo nuko nta ngeso zibayo? Hey, buriya ikintu cyica ibintu nuko mugenda mugasa n'abahuje ingeso. Murumva mwabageni mwe, nugeraho icyo watekerezaga kumubona utabonye, shinyiriza, ihangane, kuko wahagaza. Umva wa mugabo we, nugerayo ugasanga umugeni uko wamutekerezaga kurya atari ko arya, shinyiriza, ihangane, icecekere, ariko wihagarareho, urindire isezerano. Buriya bipfira ko abantu bagerayo bagahuza ingeso, umwe ati "Hey", undi ati "Hey", undi ati "Hu", undi ati "Hu", ibintu bigapfa. Uyu mwana we rero, umugabo we yagize ingeso mbi, Imana ngo iramwica, zitazwi n'umuntu uwo ari we wese. Sebukwe, kuko ariko mu migenzo byagendaga, ngo amushyingire undi murumuna we, ngo ni imigenzo yabo gucikura. Aba aramumushyingira. Iyo bavuze gushyingirwa ni ibintu biciye mu mucyo. Aramumushyingira. We ngo amumushyingiye, aba umunyangeso mbi kurusha mukuru we. Mu mugenzo ngo byavugaga ko niba mukuru wawe yarapfuye atabyaye, umwana muzabyarana bwa mbere azitirirwa mukuru wawe. Ubundi ko aba yarapfuye biba bitwaye iki? Uwo mwana yitiriwe mukuru wawe utakiriho biba bitwaye iki? Ariko ayo mazina, aravuga ati "None bishoboka." Ngo akora ibyangwa n'amaso y'Imana mu buryo bwo kwanga kubyarana n'uwo mugore, nawe Imana ngo iramwica, arapfa. Sebukwe abirebye ati "Ngaho se uyu muto nawe nimumuha agapfa nzabigenzane?" Iyo usomye usanga uyu mugabo Yuda, bitewe n'agasozi yaranatuyeho, ntiyamenyaga ingeso z'abana mu rugo. Dusaba ababyeyi, mujye mugerageza, nubwo byanga ariko mujye mugerageza. Ngo birangira, inkuru irakomeza ivuga ngo birangira ku munota wa nyuma ngo abwiye umukazana we ati rero, ariko ubwo bwari uburyo bwo kumukwepa, ati "Igendera, uba ugiye kwa so, dore agahungu nsigaranye ni gato, nigakura nzakaguha." Umukobwa ngo arabyumva, arataha. Iyo biba bimeze gutyo, uba ukiziritswe kwa sobukwe, ntuba wemerewe gushaka undi muntu mu wundi muryango, uba ukiri uwo kwa sobukwe. Umukobwa arihangana, ariko umuhungu akuze, sebukwe akavuga ati "None namuha nawe agapfa?" Ngo aramumwima. Buriya aba yaramuganirije, aba yaramubwiye ibyago yagize, ariko kurekera iyo ngo bari aho ngo bameze neza sibyo. Reka nongere mbwire n'abagore namwe n'abakobwa muri mu, ntugapfane ibibazo. Vuga, vuga uti "Yaranyishe ubu, yanyishe urupfu n'agashinyaguro." Reka mbabwire, umugore yaranyicaye imbere nk'uko pasiteri ari, yarasohotse afata madamu pasiteri, aramubwira ati "Ngwino nkwaturire." Afite umugabo, nimuvuga uramwumva, umva, arasirimba, niwe muntu uba imbere mu gukwasa. Buriya ni ugukwasa, si ukuri. Noneho umugore avuga ati "Jyewe pasiteri yigisha ariyo magambo." Ndavuga se ninde wamubwiye ibyanjye? Ati "Buriya umugabo wanjye arankubita bugacya." Ayiwe, aragukubita? Umuririmbyi uririmba hano muri korari atarankubita, atarankubita bugacya. Inshuro nyinshi impamvu abantu banga urusengero ni uko babanamo n'abantu babi. Umugore akaba afite umugabo mubi, umugabo akaba afite umugore mubi, abana bakaba bafite ababyeyi babi, ababyeyi bakaba bafite abana babi batemera guca bugufi. Izo ngeso mbi zose igihe kiragera Imana ikazishyira ahabona. Ndakugira inama uyu munsi, mureke tureke ingeso mbi tutarakorwa n'isoni ku mugaragaro. Muri korari uririmba mva arabyina, ukavuga uti "Kwera umwuka yagezeyo." Ariko si kuko aho hantu nk'umugabo urara ukubita umugore nijoro harimo umwuka, aho harimo ijambo. Birababaje, birababaje. Aha rero niho ngewe ngisenga, umwuka yaranyongorera ati "Genda ukomeze uvuge ya magambo. Abanyangeso mbi ni Kigali barahaba, no mu mujyi na za Kicukiro hose, naje kugutangira." Byarangiye ngo wa mukazana ategereje wa mwana aramubura, abonye umusore amaze gukura, akabona barashaka kumukwepera ahandi. Bwakeye nanone umugore wa mugabo nawe arapfa, ubwo ni nyirabukwe. Umugabo ngo amaze kumwerera, arazamuka ajya gukemura intama. Z'urumva yari umuntu ukomeye, ariko ngo abantu barabimenya, bati "Sobukwe ejo azajya itimuna gukemura amatungo ye." Mukobwa ati "Koko ankwepe, mpfushije umugabo wa mbere, mpfushije uwa kabiri, arambwira ngo nintahe azampa murumuna wabo, yarakuze ntiyamumpate, uretse ndakwereka." Ngo yiyambura umwambaro w'ubupfakazi, yambara umwambaro wa maraya, ngo aragenda ategera ahantu nkaho hepfo ku gishanga aho sebukwe ari bunyure. Sebukwe amukubise ijisho ati "Eh, iyi ndayara." Ngo arayitereta, ajya gutereta umukazana atazi ko ari umukazana we. Umukazana ati "Se simbyanze, urampa gisasuro ki ko nanjye nta kwemera kuryamana nawe ku buntu?" Undi atumva ati "Do sindimo, sinjya mu rwuri." Ati: "Mfite ihene, ndaguha umwana w'ihene." Undi ati: "Reka da, ntabwo mu umwana w'ihene ese nabi ugiye se ntugaruke? Akazi kantunga ko ari ako gutega ku muhanda, ugiye ntugaruke." Wari uzi ko umuntu yigira indaya, akanavuga nk'indaya, akanasa n'indaya, akanaseka nkayo, iyo afite icyo ashaka kugeraho? Ngo aramubwira ati: "Nsigira ikimenyetso cyerekana ko uri buze ukanzanira uwo mwana w'ihene, nanjye numunzanira ndabiguha." Undi ati: "Pu," ati: "Nta kibazo." Ngo amuhaye impeta, amuhaye n'inkoni, ati: "Bigumane, ndaje." Ngo ageze yafata umukozi ati: "Manuka hariya hepfo, urahabona maraya, umumpera aka gahene, aguha ibintu byanjye nasigiye iyo ndaya." Umukozi nawe aramanuka. Ahageze aramubura. Ati: "Ngaho," ati: "Yemwe bantu muri aha," ati: "nta ndaya iri aha ngaha." Bati: "Reka, reka, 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 taka agasozi k'iwacu nta ndaya zihaba." Ngaho databuja se yibeshye? Abaza undi ati: "Yemwe bahinzi muhinga, nta ndaya yari iri aha?" Bati: "Reka, reka, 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 aha nta ndaya zihaba." Naho umukobwa icyo yakoze yakimenye, arigendera. Ngo agarutse ati: "Boss," ati: "Ndamubuze." Undi ati: "Yewe," ati: "ubiceceke, twe kubivuga tutamwara, nabyijyanire." Ngo bibaho nyuma y'amezi 3, ibimenyetso bigaragara kwa wa mukazana ko atwite. Urubanza rwagombaga gucibwa no kwa sebukwe. Ngo batumaho sebukwe bati: "Ubimenye, umukazana wawe afite inda. Ibimenyetso murabifite?" Bati: "Turabifite, na muganga yabyemeje." Tuva rero, niba abaganga babyemeje, mumusohore mumutwike, apana n'ibyo kumutera amabuye, mumutwike. Ngo baraza bati: "Tama, ufite inda?" Ati: "Ndayifite." "Y'ubusambanyi?" Ati: "Cyane." "Ko nta mugabo ufite?" Ati: "Nuko byagenze, nanjye byarangwiririye." Ariko bagabo bari aha, namwe basore, kuki Tamari bamubajije ko atwite akabyemera, ntibamubaze uwamuteye inda? Inshuro nyinshi urubanza duca si urw'Imana. Niba baricaga umuntu uko yasambanye, bagomba kwica umugabo n'umugore, bakamuhamagara bakamuzana, n'umugabo bakamwica agapfa, kuko niwe wateye inda. Nta muntu witera inda, ariko akarengane kari kariho, ubwo ushyize imbere niwe wicwa. Ibi se murabona ari ukuri? Imana rero ifite ahantu ibibika. Urabikora ikakwihorera. Ifite ahantu ibibika bucece, yicecekeye, ku mugaragaro bikazagaragara, ugakorwa n'isoni. Byiza rero, nazanywe no kugutangira, kukugira inama ngo hindukire, ugaruke, uve mu ngeso mbi, wihane, Uwiteka atakwica. Ubu tubana n'abantu bapfuye bahagaze, ukagira ngo umuntu ni umuntu, ariko mu bwenge byararangiye. Mbese ni gute wambwira umuntu anywera amafaranga ye, akorera amafaranga ye, narangiza atahe ngo yashize? Yamazwe n'iki se? Ni uko mu bwenge ntabwo hakora, ntabwo ari hazima, byarangiye. Ngo umukazana, rubanda ruraterana, bazanwa no kumwica. Muravuga ati: "Cyo kora ndabyemeye, ariko ibyo ari byo byose, mbere y'uko munyica," ati: "urupfu rwo narwemeye kuko icyaha kirampama." Ati: "Dore," ati: "ibimenyetso mfite, iyi nkoni n'iyi mpeta," ati: "munshakire nyiri ibi bintu," ati: "niwe wantwitse iyi nda mureba mfite." Abakuru b'umudugudu baje kumutwika bati: "Ngaho ko bisa n'ibya boss." Ariko muzi ba boss ibintu badukoreye muri iki gihugu? Bati: "Ngaho biriya bimenyetso ko bisa n'ibya boss." Babyereka umukozi wo mu rugo, ati: "Birasa n'ibya boss." Kandi ubwo nawe yaje gutwika. Iyo bagiye ku karubanda rero, ntawe utakuvuga. Babyereka umuzamu, ati: "Ko bisa n'ibya boss." Uwazi imodoka ati: "Ndabona ari ibya boss." Ngo birangira bavuze bati: "Rero kugira ngo umuntu tumushyire mu kinyabupfura, rimushyire ku ruhande, mumubaze, mubimushyire." Ngo bageze ati: "Yemwe," ati: "ibyo bintu ni ibyanjye," ati: "uwo mwana ndushije gukiranuka, kuko namwijeje kumuha umuhungu wanjye simumuhe," ati: "none yantegeye ku nzira, ntega ku munsi mubi, ndamwaye." Murimo murumva aka kantu? Ngo birangira umukazana bamurokoye kubera ibimenyetso. Urakoze cyane. Kubera ibimenyetso. Noneho ibi bimenyetso Tamari yari afite, hari abantu benshi babyicaranye. Ndagira ngo ngusabe ngo byiza, hindukira nonaha, uve mu ngeso mbi, ibimenyetso bitazagufata, kuko hari ukuntu Imana ibicubya bitewe n'uko wihannye. Kandi ukuntu ukuri kw'Imana nkubwira, sindi umucamanza, ariko nahagaze mu itorero kenshi mburana imanza nyinshi z'abakirisito z'ibintu nk'ibi. Ku irengero ugasanga Imana ikijije umuntu bitewe n'umutima afite wo guhindukirira Imana, Imana ikabirenzaho, ikamurengera, ibintu bikagenda neza. Twasomye andi magambo ari mu gitabo cy'Itangiriro. Nanone 37, umuryango wa Yakobo n'ubundi niwe urimo uvugwa. Hari hariho murumuna w'uyu Yuda witwa Yosefu, umwana yabyaranye na Rasheli, wa mukobwa yashatse akunze, sebukwe ntamumuhe, akamuhangika mukuru we. Izo ni inkuru muzi. Bakristo, inshuro nyinshi tubayeho mu buryo bwo guhangikwa. Iyo ubanye n'umuntu baraguhangitse, kumwanga ni ibintu byoroshye cyane, kubyarana abana ukabanga ni ibintu byoroshye cyane. Bibiliya yatubwiye ngo Yakobo yakunze Yosefu kuko yamubyaye ashaje, ariko hirya arabwira ngo ni uko yamubyaye ku mugeni yakunze. Umugeni, umugabo utakunze, mubyarana abana babi, babishye, bagome, basharira, tukana, batongana, babishye, kakubwira. Ndakubwije ukuri, turi mu kaga gakomeye cyane muri iyi si yacu ya none. Byagera mu matorero yacu bikaba ibindi. Ngo Yosefu akajya ajya kuragira, akaragirana na bene se b'abakase. Murumva abakase, abana b'abakase ba Yosefu ni abana b'abaja ba nyina. Biruha na Zirupa bari abaja ba Rebeka, bari abaja ba Rasheli. Noneho muribuka ukuntu aba bagore kubwo kutabyara cyangwa kubwo gushaka kubyara abana benshi, bafataga umugabo wabo Yakobo bakamushyingira abaja. Ba bana baravuka, bakurira mu rugo rumwe, ariko ntibahuze ingeso kuko bavutse nabi, bavutse kubasha, bavutse bacunaguzwa, bavutse bataririmbirwa, bavutse batabwirwa ineza, bavutse. Reba umwana w'umuja, reba umuja wawe kubyarira mu rugo rwawe. Rero njya mbibona nkavuga: ariko se ni uguta umuco? Umuntu, umukozi aje kugukorera, abyariye muri urwo rugo, ntubizi niba ari umugabo wawe babyaranye, niba ari iki, ariko mukabibirindira ku munota wa nyuma ngo nta kibazo, ngo uzagaruke, ngo n'uwo mwana ngo uze udukorere. Ndababwiye, ibyo bintu mworora, ubwirwa n'iki n'uwo mwana agaruye ataramubyaranye n'umugabo wawe cyangwa n'umukozi wo mu rugo, noneho ukaba ubashyingiye burundu? Niba habyariye, musezerere, umufashe, mureka agende. Urashaka gutoza abana bawe ingeso mbi, kuko uwo mwana w'umuja ahora areba nk'abagome. Ikindi kandi, babyeyi, ntitwabyaye. Jyewe nshobora gukunda umwana wawe ngo ni ukuri boss kuruta uwanjye nibyariye papa? Ntabwo sinshobora kugira urukundo rukunda umwana wawe ngo ni ukuri databuja. Uwanjye, nubwo namubyaye ndi umuji wawe, mukunda cyane, nkamuvugiriza ubugwi, ariko uwawe yanareba ngo ati, "Nyoko yagiye utareba, No, nyoko yagiye ureba so si nguriye imodoka arayakije kirimo kirandiraho." Nuko baba bababwira abafite ubugome, abafite umujinya. Wowe ukagira ngo ni umukozi wa kera, kumba arafite umutima w'abaja. Icyo kintu sinje kubakura muri gahunda murimo, ariko nkigenzuye imyaka narakibonye. Se yakubwiye uwo babyaranye mbere y'uko umugarura ngo azarere abana bawe? Ni gute ufata umuja ukamureresha abana bawe? Yosefu yagumye mu ikote rya papa, aba umwana w'imico myiza, ngo akajya areba ibyo abana b'abakase bakora, akaza akabwira se ati: "Ariko bakuru banjye ibintu bakora si byiza." Ibyo ngo bituma bamwanga, ntibajye bagira ikintu cyiza bamubwira. Ku iherezo ngira ngo mwarabibonye ukuntu babigenje. Ariko umva icyo Yakobo yakoze. Ngo Yakobo yafashe ikanzu nziza, ngo arayimudodeshereza, amukura mu bashumba, amuzana mu rugo. Mu muco w'icyo gihe, kuko udodeshereza ikanzu nziza ndende kwabaga ari ukugutoranya mu bandi, ubwo ukaba uvuye mu bushumba, ukaba uje kujya, ko yari amaze kumenya ko ari umuhanuzi. Abana na se, akajya aganira na se kugera ubwo Imana imuhamagaye, akajya arota za nzozi n'ibindi. Ni iki cyatumye Yosefu abarira se inkuru z'ibyo bakase bakora? Ni uko yabonaga ari bibi, we ntiyari abirimo. Uyu munsi ushobora gutekereza ngo igituma ukora ibibi ngo ni uko hari ababikora. Oya, bareke bakora ibibi, ariko wowe ukomeze ukora ibyiza. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Abantu bazakora nabi, ariko wowe komeza ukore neza. Abantu bazavuga nabi, ariko wowe komeza uvuge neza. Abantu bazava mu muryango w'Imana, ariko wowe guma mu muryango w'Imana. Abantu baziba, ariko wowe wikwiba. Abantu bazasinda, basambane, baroga, wowe wibikora kuko wamenye Imana. Wikwitwaza ngo n'abapasiteri, uri gusa ngo umuntu avuga ngo n'abapasiteri ngo niko bameze, ngo n'abadiyakoni baboya. Haracyariho abantu b'Imana mu gihugu no mu isi yose. Uko wabigenza uko ariko, upfapfane ku giti cyawe, ariko ntupfane izina ry'abantu b'Imana. Niko abantu bapfuye ku bwa Dawidi, ngo na Dawidi ngo yashatse abagore benshi, ngo na Dawidi ngo yasambanyije muka Uriya. Ugasambana, ugasinda, ngo na Salomo ngo no. Wowe se ufite isezerano ryo kwa Salomo na Dawidi? Namwe mufite isezerano ry'uko mu nzu yanyu hazakomeza kuba abatambyi. Abatambyi bazahaba kubera ko wirinze. Nutirinda, ntuzaze kugira icyo ubaza Imana. Uyu munsi rero naje kugutangira ngo uve mu ngeso mbi. Ijambo ry'Imana twasorejeho, nanjye nifuza gusorezaho. Naryo riri muri icyo gitabo cy'Itangiriro, nicyo nibanzeho cyane kuko nibwo butuma Imana yampaye kukuzanira. Ngo Imana yaremye umugabo n'umugore, irangije ngo iravuga, umwanditsi aravuga ngo umugabo n'umugore niko yabaremye. Bigeze kwa Nowa bagiye kwinjira mu nzu, mu nkuge, ngo Imana yamubwira ngo ufate inyamaswa z'amoko yose, ikigabo n'ikigore, ubyinjizemo kugira ngo muzarokokane. Ijambo nakuyemo rikomeye uyu munsi, abakristo bacu, ibyo sinabyumvise hano, mbizanye kuko ari Imana yanyemeje, Umwuka Wera yanyemeje kuza kubivuga. Ukajya kumva ukumva umuntu abonye papuriye ngo niko ngo mama kere ngo cya kigabo, ngo wabonye ibya cya kigabo, nta nabi yindi, ngo dore ngo ni cya kigabo ngo cyari kirimo kimpamagara kuri telefone ngo kintesha umutwe. Ni ikigabo se? Oya, ni umugabo. Ikigabo ni igisimba cyo kwa Nowa, ikigabo ni ikinyoni, ikigabo ni ikigurube, ikigabo ni igihene, ariko uriya ni umugabo n'umugore. Ngo uriya niko Imana yabaremye. Akanwa rero kinjiwemo n'ingeso mbi, mwabyumvise neza, akanwa niko wa kigabo we, niko wa kigore we, dore uko gisa. Umugore washatse ukamwita ikigore. Muzi ibyago byateye igihugu cyacu. Bagira gutya bagatongana, bagatongana, ntabwo kugira ngo amubabaze cyane akamutuka kuri nyina. Njya mbyumva aho iwacu, agatuka umugore kuri nyina, akibagirwa ko ari nyirabukwe. Ye baba we, ye baba we, ye baba we, yewe mwabarokore mwe, naragenze ndabona nje kugutangira jyewe ubabwira ibyo byambayeho. Izo ngeso mbi rero ndabizi ko ziba mu bantu. Ndakubwije ukuri, izo ngeso mbi ziriho mu bantu. Ndi umugabo wo kubihamya kuko narabibonye. Ni iki gituma uhangara nyoko bukwe wakubyariye umugore? Ça va, gumana icyo kigore cyawe, ugumane icyo kigabo cyawe, ariko so bukwe na nyoko bukwe n'abaramu bawe, ihangane. Kandi ububi bw'umugore wawe, ndakubwije ukuri, bamugushyingiye babyina, baririmba na bwa buririmba wicecekere mukobwa, ngo hari igihe nta mawari. Ubu abakobwa benshi bagera bagasanga amawahanda kabahanda, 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 gahanda umugabo. He data we, ihangane, wihagarareho. Nyoko bukwe, so bukwe, pasiteri, umudiyakoni, abagusengeye, abagushyingiye, marraine, abo bose nta ruhare babigizemo, ni isi, niyo si tugezemo. Ndagira inama urubyiruko: saba Imana ikimenyetso. Naguhanda uvuga uti icyo nzi cyo mfite ijambo. Imana ubu ninjye yemeye ko ahanda, iyo ahanda undi ntabwo byari kwemera. Wihagarareho, wihagarareho. Rero ndashima Imana ko ibyo byose twagiye tubirenga, tukaguma mu Mana, tukanihagararaho, tukanihagararaho. Abantu bakavuga turi kuse mwari ibintu twumvise umugabo avuga ati nawe urabyumva, ntumva ntibabwiye ibyo ambwira mwakumira. Yababa we, ugahagarara ku ruhimbi ukabwiriza, ntinabwirije Satani yabatsinze. Ngomba guhagarara mu mbaraga, nkavuga Imana, nkahamya Imana, kuko ntacyo umutima undega. Aleluya! Rero ndakwinginze, va mu ngeso mbi, va mu kibi cya Gehazi. Reka ingeso mbi, reka iyo mico mibi, reka amagambo mabi. Akanwa k'abantu b'Imana kavuga ibyiza, akanwa k'abantu b'Imana kavuga ibikiza, ibihembura, ibirokora, ibyubaka, ibizamura, ibitera abantu ibyiringiro byo mu mutima. Niko akanwa k'Imana, k'abantu b'Imana kavuga. Aleluya! Akanwa k'abantu b'Imana ni akanwa ko kurema ibyiza. Ibyo uraba ubiremeye abana bawe, uraba ubiremeye abakozi, uraba ubiremeye bene wanyu, abo dukomokaho. Abadukomokaho nitwe tubaremeshereza, kuko akanwa dufite ni akanwa k'Imana, kararema. Aleluya! Tugiye gusenga rero, shoreje aha. Mushumba, twavuganye kandi nabyemeye, tuzavuga ibindi ubutaha, tubahe n'ubuhamya, tubabwire ukuntu Imana ikura kure, tubabwire ukuntu Yesu agira neza. Mwabarokore mwe, Imana ni iyacu, Imana iriho, Imana irakora, Imana iravuga. Hanyuma ikirenze ibyo, Umwami Yesu aturenze n'iki kirere. Ndagira ngo dusenge. Ushobora kuba uri hano utarakizwa, n'ibi tuvuga ukaba utabyumva, udasobanukiwe n'ibyo ari byo, ariko ndifuza kugusengera. Ese waba waje hano aribwo bwa mbere wumvishe ijambo ry'Imana mu rusengero ngo tugusengere? Waba warahuye n'inkuru mbi zikaguca intege, waba warahuye n'amateka mabi ugacika intege, ndifuza ko twagusengera niba ushaka kwakira Umwami Yesu mbere y'uko twebwe ubwacu twisengera. Ese urahari ngo tugusengere? Twese turakijijwe, ni byiza cyane. Niba twese twarakijijwe, ndagira ngo noneho tugere muri cya cyiciro cyo gusenga twebwe abakristo, ariko nkugira inama, nkubwira ngo jya wihagararaho muri iyi nzira, wihagarareho, wubahe Imana kandi ukomeze urugendo, ukomeze inzira watangiye. Amagambo mabi uyareke, inkuru mbi uzireke. Bana bawe be kumva uvuga ibintu bibi, umukozi wawe ye kumva uvuga ibintu bibi, umugore wawe ye kumva amagambo asharira. Wibihira umugore, wibihira umugabo. Mu iteraniro rya mbere nabivuze, umuntu umwe yumvise ubuhamya ndimo ntanga, arambwira ati: "Jyewe ubu nataye urugo, nataye umugore." Ndavuga: "Si kukomoka byaramwe, abagabo nabo basigaye bahukana koko?" Ati: "Umugore naramutaye." Ati: "Byarananiye, ndamutandagenda." Ati: "Ubu ndimo ndazerera, singira n'aho ndara, nta inzu mu mujyi wa Kigali." N'abagore babi babaho, ariko mureke tugerageze, twebwe twagize umugisha wo kwinjira muri iyi nzu, twubahe Imana, duhindure ingeso, tubane neza, tubane mu mahoro. Wa mugani wa Kabera niwe uvuga ngo dutangire amakuru ku gihe. Ibintu niba byanze, garuka kwa pasiteri. Ibintu niba byanze, garuka ku mudiyakoni, garuka ubivuge. Tugerageze turebe ko ibintu byagenda neza, abantu batazabura ubugingo aho bari babutegereje, abantu batazakorwa n'isoni. Uyu musaza yamwariye mu bantu, kiba ikimwaro gikomeye. Ntiyibwiraga ko ari uku bizagenda, ariko birangira Imana ibishyize ku mugaragaro. Ndakwinginze, hindura, uhindukire, kandi nawe Yesu arakugira neza. Ndagira ngo rero twese duhaguruke, duhagarare mu myanya yacu, noneho dusenge. Tugiye gusenga, hanyuma tugisenga, ndakwinginze ubwire Imana mu mutima wawe uti: "Imana, ndengera." Ubwire Imana uti: "Imana, ndinda, Mana nyiza, Mana ntunganya." Buriya akenshi usanga abigisha tunezezwa no kubona abantu barambuye amaboko, abantu oya, ikinezeza Imana ni uko ijambo ryumvikanye mu matwi y'abantu. Icyangombwa ni uko ijambo ryumvikanye mu matwi y'abatwumva, mu matwi y'abari hirya no hino. Icyo ni cyo gikuru ku Mana. Igikuru si ukuvuga ngo tubone benshi bahaguruka kugira ngo, no, igikuru ni uko abantu bumvise ijambo ry'Imana. Nimwakire neza iri jambo ry'Imana. Mana, ndagushimiye, icyubahiro kibe cyawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Ngushimiye umuhamagaro mwiza waduhamagaye wo kugukorera, kandi udutuma mu isi yose kugira ngo turangurure, tubwirize abantu ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, kugira ngo abantu b'Imana babeho mu mahoro. Ijambo ryawe ritweretse ukuntu Yuda yavuye muri bene se, akajya guturana n'Abanyaduramu, Abanyakanani, akarinda iyo arongora abakobwa babo, yivanga n'ubwo bwoko. Biratangira bityo, abana be bahakura ingeso mbi zikomeye. Ijambo ryatubwiye ngo birangira ubishe. Nsengeye iri terana ngo ntihaboneke n'umwe wo mu bumvishe iri jambo n'abandi batwumva bari hirya no hino wahindurwa n'ingeso mbi z'abaturanyi be, n'ingeso mbi z'abakozi bakorana, n'ingeso mbi z'abakoresha be, n'ingeso mbi z'abakozi akoresha, ahubwo abantu duhindurwe n'imiburo yawe kugira ngo twakire ubugingo buzima muri Kirisito Yesu, tubeho neza mu Mana, tugire ubuzima bwiza, tugire ubugingo buzima, tube mu gihugu cyiza, tube mu ngo nziza, tube mu itorero ryiza. Aho niho uzaza ugasanga umugeni, ukamujyana atariho umugayo n'ikizinga. Nicyo gituma uduhamagarira kumva no kwiga no kwigishwa kugira ngo duhindukire, tuve mu ngeso mbi. Iri terano ryose ndarisabiye, nanjye nisabira, nanjye ndisengeye. Mana, unkomeze, ungirire neza nk'uko uri bugirire aba bose. Iri teraniro ryose niryere, niryezwe, niritungane. Urakoze, ugize neza, icyubahiro n'ikibe cyawe. Tugushimiye ibyatubayeho, tukuragije n'ibiri imbere. Sinasoza ntasabiye iri torero umugisha. Iri torero ndisabiye umugisha kuri uyu musozi. Ndagushimiye uburyo waryaguye, maso yanjye yabibonye, umutima urishima. Ndagushimiye uburyo warikomeje, uburyo waryubatse. Ndagushimiye uburyo wahamagaye abantu, ugahamagara abaririmbyi n'ababwirizabutumwa bwiza, ugahamagara abashumba n'abanyamasengesho. Izina ryawe ririhimbazwe. Ngaho baha umugisha kuko batwakiriye, kandi niko ijambo ryawe rivuga ko aho tuzagera bakatwakira, tuzajya tubasabira umugisha. Iri toro ndisabiye umugisha mu byifuzo bitandukanye bitari bimwe. Mwami, ndakwinginze ngo iri toro nirigire umugisha. Ngisenga, igihugu cyacu ngisabiye umugisha, kigume mu mahoro. Niyaduhesheje guhagarara hatubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami, kandi ubohora imitima y'abanyagihugu, abategetsi n'abatware, abami n'abakomeye, abo bose bakumenye, bakubahe. Turabasengeye kuri uyu munsi mwiza waduhaye wo kuvugaho ijambo ryawe. Iki gihugu cyacu kibe mu mahoro ahantu hose, mu nzego zose. Ujye urengera abantu bawe, abarengana ubarenganure mu nkiko, mu bucamanza butari bumwe, urenganira abantu bawe. Urakoze, ugize neza, kandi ukuboko kwawe kwiza guha abantu bose umugisha mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen.